n'iryari abantu bazaba atari ugukoresha tapi ngo mu mujyi gusa, kuko ubu mu cyaro niba kwinjira mu modoka no kwishyura hirya no hino mu ntara ntabwo ari no mu cyaro gusa, hari n'imijyi iri hirya no hino abantu bakaba bishyura bahererekanya amafaranga, kandi turi mu buryo bwo kwirinda icyorezo. Mbese ibyo byo babitekerejeho, ese ubu si igihe cyiza cyo kubikora kugira ngo wa muntu yirinde guhererekanya n'undi amafaranga mu gihe nk'iki cyo kwirinda? Ikibazo cyiza. Icya mbere navuga yuko iryo koranabuhanga no mu ntara ryarahageze, gusa icyorezo cyaje tarakwirakwizwa ijana ku ijana ku ngendo zose, ariko nk'abantu bagana mu majyaruguru nk'inzira igana Musanze, Rubavu cyangwa se ugannye amajyepfo za Huye vuye i Kigali, ingendo ahantu hamwe na hamwe mu gihugu rirakoreshwa. Uburyo ryateganyijwe bigenda bitandukana ho gato n'uko bimeze i Kigali, ariko nabyo ni ikoranabuhanga kandi ribashisha kuba abantu bakwishyura batakoresheje kashi. Ubu mbaze iki kibazo n'uyu munsi ubwaho twiriwe tuganira uburyo ryakwirakwizwa n'ahandi ryari taragera, kugira ngo n'ahantu bagikoresha kashi iveho. Aho muvuze ko rikoreshwa no kuvuga ngo ni buno buryo dukoresha natwe cyangwa bafite umwihariko wabo, ku buryo umuntu yaba afite ikarita ari i Kigali yagera n'ahandi mu kandi kare cyangwa mu yindi ntara akaba yayikozaho nta kibazo? Oya, bitandukanye ho gato, ariko turimo guteganya uburyo tuzabihuza. Ariko bitandukanye ho gato. Ubundi ingendo zo mu ntara uko ziteye, akenshi abantu agura itike akava umujyi uyu n'uyu akajya mu mujyi uyu n'uyu, akava i Kigali undi ukajya Musanze cyangwa se ukajya Nyagatare, Ngoma, aho waba ugiye ari ho hose. Mu gihe i Kigali ari ingendo zihoraho za buri munsi, ni ukuvuga ngo niba ari umukozi aba azinduka ajya hahantu buri munsi. Bivuze yuko rero ikoranabuhanga ryashyizwemo hari itandukaniro bitewe n'imiterere ya serivisi ubwayo, ariko tukaba turimo twiga uburyo byazahuzwa ku buryo, ndetse hakaba n'inzira nyinshi gukoresha telefoni, wenda niba udafite ikarita ukaba wakoresha telefoni ubwayo igakora nk'uko n'ubundi ikarita ikora, n'ibindi byinshi. Kandi ikoranabuhanga twari tumaze kurigera kure, twagiye kujya kwinjira mu cyorezo, mu by'ukuri hari byinshi bimaze gukorwa nubwo byose byari bitarajya ahagaragara. Ubu rero tukaba twongeye kubisukura kugira ngo tubyihutishe. Icyo twifuza ni uko mu minsi iri imbere ndetse n'ubu gihe turimo, ko abantu bava kuri kashi bagakoresha ikoranabuhanga, ndetse nta nubwo ari imodoka gusa, turanateganya yuko igihe nikigera moto zigatangira gukora, nabyo turateganya yuko abantu bazajya bakoresha uburyo bw'ikoranabuhanga, amatelefoni cyane cyane kwishyura, twirinda kashi. Ubu ni gahunda turimo, ndetse ntabwo ari transport gusa, ariko ku rwego rw'igihugu ndetse no mu byemezo by'inama y'abaminisitiri harimo ingingo ivuga ibyo kwishyurana gukoresha ikoranabuhanga kugira ngo hirinde guhererekanya amafaranga.